umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda, abo batutsi n'abana babo nibwo bateye u Rwanda, bashyigikiwe ku mugaragaro na Museveni, perezida wa Uganda. Museveni akaba yarashinzwe bidasubirwaho n'ubufatanye bw'Abongereza n'Abanyamerika z'Anglo-Saxon gushyiraho ingoma iganje y'Abahima n'Abatutsi, twakwita mu Gifaransa Empire Himatutsi cyangwa Himatutsi Empire. Abo bamushyigikiye bakagira icyicaro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bwongereza, muri Canada no muri Isirayeli. Ibyo bihugu bikagira kandi imiyoboro cyangwa antene mu Bubiligi no mu Bufaransa. Umugambi w'abo ba Anglo-Saxon kwirukana Ubufaransa muri Afurika yo hagati. Cya gatatu, guhindura bantu cyangwa abahutu abacakara muri byose nk'igisubizo ku kibazo cy'ingutu cyo gutsikamizanya mwinshi y'abahutu bikozwe na Nyamutwe politiki y'abatutsi. Nubwo tutagereranya imbaraga z'abarwanira muri ako karere ka Afurika yo hagati, ni ukuvuga Abafaransa barwaniramo n'Abanyamerika nabo bafatanije, hari ikibazo gikomereye cyane ku Banyamerika nabo bafatanyije cyo gushyigikira Abanyamuke b'Abatutsi batarenga icumi y'abaturage bose b'ako karere ka Afurika ngo bakandamize hafi 85% ku ijana y'abitwa bantu bahatuye biganjemo ubwoko bw'Abahutu, nk'uko twabivuze mu bihugu byacu by'u Rwanda no mu Burundi no mu Burasirazuba bwa Congo. Mu Rwanda ho igisubizo cyihuse kuboneka ni ikihe? Kugira ibitambo Abatutsi bari basanzwe imbere mu gihugu bafatwaga n'Abatutsi bavuye muri Uganda n'abafatanyabikorwa n'Abahutu, kuko bemeye kuyoboka no gutegekwa n'Abahutu barahoze ari abacakara babo. Icyo gitambo rero cyababereye ingirakamaro cyane, kuko basimbukiye hejuru baritanguranwa bacyita Jenoside. Icyemeza ko ibyo byakozwe nabo ni uko abasore b'Inkotanyi b'Abatutsi babaga Uganda baje bacengera mu nterahamwe z'Abahutu, akaba aribo bakaza umurego mu gutsemba Abatutsi babaga imbere mu gihugu bakoresheje ibishoboka byose. Ntabwo bacengeye abo ngaho mu nterahamwe gusa, kuko nk'uko tuza kubibona mu kiganiro gikurikiraho, bari baracengeye no mu mashyaka ya politike ataravugaga n'ubumwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Bananiza bidasubirwaho ubutegetsi bwa Habyarimana, u Rwanda rundi rw'Abanyarwanda rukagira ngo ni amashyaka ya politike, ariko yari yo politike y'Inkotanyi n'abamatsi bihugu bari barateguye ku buryo bunonosoye. Ibindi bimenyetso dutangiriye ku rupfu rw'agashinyaguro bishe perezida wa mbere w'u Burundi watowe mu mucyo n'Abarundi, nyakwigendera Melchior Ndadaye, tugakurikizaho igikorwa cy'ibyihebe byamaramaje cyo ku wa gatandatu mata 1994 cyo guhanura indege Falcon 50 yari ya perezida w'u Rwanda Yuvenali Habyarimana, bakicira icyarimwe abandi ba perezida babiri b'Abahutu aribo Habyarimana Yuvenali w'u Rwanda na Cyprien Ntaryamira w'u Burundi. Ubwicanyi ndengakamere bwakurikiyeho nibwo bwiswe Jenoside yo mu kinyejana cya 20, maze bikwirakwizwa cyane kuri Jenoside yakorewe Abatutsi n'abo bari barabiteguye kera. Icyo gisubizo cya Jenoside yategura mu bugome butagereranywa kandi karemano niyo bitwaje nk'intwaro yo kwigarurira Afurika yo hagati, yo gutsemba umubare utagira ingano w'Abahutu mu Rwanda n'Abahutu muri Congo n'ubundi bwoko bwa Bantu, maze bahindura abacakara abo batishe, bigarurira imitungo yabo bucece n'indi mitungo itabarika iba muri ako karere. Ngiyo gahunda yo kurimbura Abahutu, abo batishe bakabahindura abacakara n'ibihungete, bakabambika ibara rya Jenoside bose aho bagenda hose kugira ngo bazahindukire uvumwa. Gutinyuka kuvuga ko hari umugambi n'ubushake bwo kurimbura inyoko muntu by'umwihariko ibarirwa muri miliyoni 300 z'abantu zirenga
ubwabyo ni ukwitondera kandi ni ikibazo. Ubwabyo ni byo kwitondera kandi ni ikibazo. Niyo mpamvu tugiye gushingira ku ntangamugabo tugakurikizaho amateka y'ukuri ashingiye ku buhamya buteye ubwoba n'agahinda kugira ngo tumare impungenge abemera gato, hanyuma turerekana ko intangiriro y'iyo ngoma iganje y'Abahima n'Abatutsi irimo yiyubaka, ndetse ku gice kimwe cyarangije kwigarurirwa aricyo u Rwanda. Nujya kubirebera bugufi, uyu munsi Umuhutu wese wo mu Rwanda yahindutse umushakara w'ingoma ntutsi, kandi abanyuze bose bamuhinduye umwicanyi, bamuhinduye ruvumwa. Tuzagira igihe kirambuye cyo kuvuga ukuntu bakoze ubugome kuri aba Bahutu mu Rwanda, si ukubahindura abacakara gusa, barabakenesheje, babuze abana kwiga. Mu gihe muri buri karere hari ishuri ry'indobanure ry'abana b'Abatutsi, abandi biga epfo muri za 9 za 12. Mwanya ngo barabigisha mu Kinyarwanda, mu wundi ngo ni mu Cyongereza, abarimu nta Cyongereza bazi, abanyeshuri ntacyo bazi, gahunda ya Leta nta yiri hari isobanutse. Byaba bitaratera kabiri bakongera ngo nibabisubize mu Kinyarwanda. Iyo mu by'ukuri niyo gahunda twakwica y'iyicarubozo mu burezi bwahindutse nk'uburozi mu bana b'u Rwanda. Kuko gahunda yo kurimbura ntabwo ari ukurasa gusa cyangwa gutera grenade, kurimbura mu bwonko, kurimbura mu bitekerezo. Iyo ubujije umwana kwiga ukamubuza gutekereza, ntumushyireho gahunda ye hazaza hejo, ukabuza se guhinga, ukabuza amatungo y'ababyeyi be kujya kurisha bakavuga ko biba bayaziritse, ubu noneho byaranakemutse, ni ukwirwa babahindira mu nzu basohoka bakababwira ngo nibasubire mu nzu. Umwaka urarangiye baba mu nzu, ikizakurikiraho nta kugishidikanyaho ni inzara igiye kuzabamara umwe umwe, kandi ntawe ubitayeho. Ni gahunda ndende rero yizwe neza kandi igikomeza. Igikurikiyeho ni intangamugabo n'ibikorwa by'amateka nyakuri n'ubushake n'umugambi wo kurimbura rwose Abahutu muri Afurika yo hagati. Muri Afurika yo hagati ibi turazabitangiraho ubuhamya mu gice gikurikira, ariko mbere y'ubwo buhamya iyo usesenguye neza uyu mugambi niwo cyane wacuranga ubuhanga n'ubwo nsimbutse, ariko ku buryo amasezerano yarusha yasinywe ku itariki 3 z'ukwezi kwa 8 1993 ariyo yoretse u Rwanda, bavuga ngo ni ugusangira ubutegetsi n'Abatutsi b'Inkotanyi. Ayo masezerano yoretse u Rwanda kugira ngo ubugome bw'abazungu na ba Museveni, icyo ni igice kinini tuzasesengura twitonze. Muri ayo masezerano yarusha ku ruhande rw'Inkotanyi harimo Abahutu bafite ubwenge na Sendashonga Seth Kabizimungu Pastor Kakanyarengwe Alex, abo nibo bavugiraga Inkotanyi bazisehera n'ibyo zitari zakamenya nk'abantu bo nk'abantu bari barabaye mu Rwanda, bavugaga ibyo bakeneye n'Inkotanyi zitari zizi babishyira ku ruhande rw'Inkotanyi. Ubwo bari bahanganye n'abandi Bahutu, ariko babona ukuntu bakoresheje aba Bahutu mu Cyayenge kuba aribo babigira umushinga za protocole d'accord aho ngaho mu masezerano yarusha, biteye agahinda. Babaga bahanganye n'abandi Bahutu baturutse mu Rwanda, muri abo kandi bari baturutse mu Rwanda nabo igiteye agahinda. Hari abo muri Presidensi ya Repubulika, hari n'abahagarariye amashyaka, ariko izo ntumwa zose zabaga ziyobowe n'umuntu witwaga Ngurinzira Boniface wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, bivugwa ko akomoka mu ishyaka rya MDR. Bagendaga bakagira Arusha bakagira aho bunaniranwa, ku mugoroba bagiye cyo gusinya Ngurinzira akababwira ati dukwiye kwihutisha iki gikorwa, akaba yabisinya. Ubwo babaga barajyanye mu mishyikirano bavuga bati niwe muyobozi w'intumwa, ntabwo twamuvuguruza. Abandi nabo bari mu mashyaka
hari twavuga nka Rando wari Ndasingwa nawe yakundaga kujyayo, we nubwo yari mu ishyaka rya PL ariko yari inkotanyi. Abandi nabo muri za PDC na za PSD ni b'abahutu twavugaga, babaga ari barukurikira izona. Byageze no hagati dufite ubuhamya nabo bamaze kubona ko aho bashoye igihugu ari harehare, batangira kujya babashyira amafaranga y'amadolari ku misego y'ibitanda hepfo mu mirambizo. Baba bahagurutse muri seyansi, byananiranye bati mugende mujye kuruhuka, turaza gusubira mu nama nka saa kumi. Umwe yagera mu cyumba agasanga ikarito y'amadolari aho ngaho mu misego hepfo ku mirambizo, n'undi amazina yabo ni bamwe mwe tuzayababwira bari bariyo. Batangiye kwikanga, batangiye kubazanya. Undi bari bagiye mu ishyaka rya MDR abirebera kure arahagarara aravuga ati mwabatindi mwe nimubice muceceke, aragira ngo murabahanya nimubike. Ubwo bakayabika hashira mu isaha akabwira ngo yewe murabona muri amaturi y'amadolari y'abandi buse hariya twari twananiranywe, murabona ariko ubundi twaretse kure n'ubundi bazataha bakagabana ubutegetsi ariko tukabisinyana dukomeze gutesha umwanya rwose abavandimwe bacu. Ngo kuko imishyikirano yarusha yagenze mu nshamake nayo tuzayigarukaho, ariko icyo nashaka kuvuga ni uko muri uwo mugambi w'ubugome bagiye bakoresha abahutu kugira ngo bemeze ayo masezerano yarusha niyo yabahaye ubutegetsi, bazi neza ko batazicara mu butegetsi bicarana nabo ngabo bayasinyaga. Ikimenyimenyi ni uko ku itariki ya gatandatu z'ukwa kane igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane amasezerano yo kugabana ubutegetsi yari yasinywe, ayo kuvanga ingabo ko yari yasinywe, ndetse batwaye n'uruhande runini cyane rutumvikana. Mu byo twabanje kuvuga twasanze ko ari abantu batarenga n'icumi ku ijana, kandi none abo bantu bari Uganda ni icumi ku ijana ry'ingabo zari zivuye Uganda, kuko izari mu Rwanda bari bazihaye mirongo itandatu, bavuga ko zivuye Uganda bazihaye mirongo ine ku ijana, mu gihe Abatutsi bo mu Rwanda n'Abahutu bo mu Rwanda babarirwaga kuri izo ngabo zo mu Rwanda zabonye mirongo itandatu ku ijana mu myanya y'ingabo. Urumva, uretse abo Bahutu barindagiye Bakanyarengwe na Bizimungu Pasteur na Sendashonga bari bari kumwe nabo, bari bazi ko nibasinya ibyo bintu yego bazaza bakabona imyanya, ariko siko byagenze, kuko cyari ikiraro cyo kugira ngo bagere i Kigali mu butegetsi batagombye gupfusha abantu barwana. Bantu iyo ndege rero bakora jenoside bagira Abatutsi imbere mu gihugu gitamo nk'uko bari babiteguye kugira ngo byitwe ko ari Abahutu babicanyi, maze bityo niba bamenesha bahunga bazabona uko bajya muri Kongo gusahura Umunyamerika nawe wabatumye abone uko yinjira mu birombe byaho bya zahabu na diyama n'andi mabuye y'agaciro. Tuzanareba n'ukuntu ubutegetsi bwa Roni kuko n'Abanyamerika n'Abongereza na Israeli nibo babutegeka, bari barazanye ingabo zitwa ngo ni minwari, amahano yose yabaye minwari irebera bigeze no hagati baribwira ngo nitahe, babishinga uwitwa Darer Umunyakanada nk'uko nababwiye ko Kanada nayo yari muri ibyo bihugu bishyigikiye Inkotanyi n'uwo mugambi wa Empire Imatutsi kimwe n'Abongereza. Ibyo bihugu Amerika, Ubwongereza na Kanada ibyo bihugu bikomeye cyane mu muryango w'abibumbye, iyo bivuze abasigaye Uburusi wenda n'Ubushinwa ariko abandi baraceceka. Ibyo rero mubyumve abumviye iki kiganiro, ni umugambi muremure wateguriwe hirya na Anglo-Saxon uraza mu mayero nyura muri aya masezerano ya Arusha, bacengera mu mashyaka, bacengera mu ntera hamwe. Ariko ku rundi ruhande nubwo Habyarimana ubutegetsi bwe bwari bwarashegeshwe n'amashyaka, bwaraciwe intege n'amashyaka, nawe yagize uruhare runini cyane muri ariya mahano yabaye mu Rwanda. Bamwe iyo bagize ikivuga ku bwoko bwe bakunda kubyitiranya yuko ngo ubutegetsi bwe bwari ubw'Abahutu, ariko abenshi babizi ntabwo babyemera. Kubera iki tuvuga ko nawe yabigizemo uruhare muri ariya mahano yaguye mu Rwanda, we ntiyari azi ko azamuhitana mbere na mbere. Amashyaka amaze kumuhagurukana harimo izo Nkotanyi nk'uko nabikubwiye zajyaga zirirwa zitera hejuru, twese twabaga tuyarimo ariko tutazi iyo biva n'iyo bijya. Hagati akaba yagize umubano ukomeye na Museveni. Museveni intwaro ze zose zabaga hanze zanyuraga i Kigali, izabaga i Burundi kwa Buyoya zacaga mu Rwanda
ubutegetsi bwa Habyarimana babizi, ikawa za Museveni aho yari yarafashe n'ibindi bicuruzwa byacuruzwaga n'abacuruzi babiri b'ibyumba ye nikigera tuzabababwira. Habyarimana yari yaramushakiye akaba aribo bajya kubipakira ikawa bakazigurishiriza muri Rwanda gisi Kigali. Museveni akaza kutwara amafaranga, yongeye kumuhamagara kubera ko izo ngabo zari mu gihugu cya Uganda zari zifite amapeti ya Uganda, kujya kuzivanga n'ingabo z'u Rwanda zari zifite amapeti. Ageze kuri ba koloneli ba general ba koloneli ba majoru ahandi, mu by'ukuri ayo mapeti y'ingabo za Uganda ntabwo ari bari kuza kukangisha mu Rwanda. Uruhare Habyarimana yagize rukomeye no gufata inzira akajya i Bugande kubambikira amapeti mu ngabo za Uganda, bambitswe n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Niba yarambitse Rwigema ipeti rya general, nabazi ko ari general, akambika abandi bose nka ba Kagame bari akabambika amapeti ya ba majoru. Igitego cyari cyinjiye, bari bari abasirikari bambitswe amapeti n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Ibyo Habyarimana yabikoraga atatekereje cyane, kuko Museveni yamubwiraga ngo nta kizagutera giturutse hano. Aramubeshya undi nawe aragenda arasinzira. Nyamara bigeze hagati kwa Habyarimana yatekerezaga ko ubwo amashyaka amutera hejuru yemerwa n'icyo za serivisi ze z'ubutasi zari zimaze, zagagombye kuba zaramaze kumenya ko mu mashyaka harimo izo nkotanyi. Habyarimana akumva ko ubwo amashyaka yamurembeje yamuciye intege atakimushyigikiye cyane, ko azakura ingufu za gisirikari muri abo ngabo yavuye guha amapeti, kuko nabo bazaba bari mu ngabo z'u Rwanda. Bamushyigikira rero bakazacogoza igitutu cy'aya mashyaka y'imbere mu gihugu. Ibyo ni ukwibarira kwibeshya. Ikindi kibazo yakoze gikomeye cyane mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri mirongo inani na gatatu, Perezida Obote wa Uganda yaje kumubaza ati wanshyigikiye tugafata Museveni uriya n'abahima n'abatutsi, ko namara gufata Kampala amaze kumwuraho ko nawe azaguhindukirana. Urumva Obote yari afite amakuru, Habyarimana aramugarama ahitamo gushyigikira Museveni. Amwereka rero umwana w'umuhima n'umututsi ko atekereza, bamugize nk'ibyo dusanga mu mateka y'u Rwanda, kuko umwami Mashira yishwe n'umukwe we ndetse akaba yari na sebukwe Mibambwe Sekarongoro. Ibyo byose ni amateka akwiye kugira icyo adusobanurira. Habyarimana kuvuga ngo yizeye Museveni afite ambasade i Kampala, yagomba ari cyo yishinzwe gukurikira ibiberayo. Ambasade y'u Rwanda Addis Abeba yamaganye amase yari kuri we n'uwitwaga Mugema Romuald. Ayo masezerano yarusha yari ambasaderi ahitamo kuyamagana, yamagana ngo Nkurunziza Boniface amaze kuyasinya, kandi yari minisitiri we w'ububanyi n'amahanga wamutegekaga. Ibyo bintu bya himatutsi n'amayeri yabo ni ibibazo bikomeye abantu bakwiye gusesengura bagakurikira. Murebona Nkurunziza Boniface yagenda agahagarariye MDR bakavuga ngo avuka mu Ruhengeri, ngo ibyo birahagije. Nyamara serivisi z'iperereza mbere yo kumuzamura bamugira minisitiri nubwo byaratanzwe n'amashyaka ya MDR, bashobora kuvuga ko MDR baho undi mukandida. Nkurunziza arazamuka ngo avuye muri MDR, baramwemeza muri Perezidansi ya Repubulika, bamugira minisitiri w'ububanyi n'amahanga ajya gukoresha na Arusha. Nkurunziza Boniface rero ni mwene nde wasinyaga yitwa ko ahagarariye Leta y'u Rwanda? Ni Nkurunziza Boniface mwene kana k'intama Kabisamaza byamukama byamukama wayo bigahindira. Ubwo rero ikiganiro tuzagikomeza ubutaha, ariko ni ugukanguka, ni ugukanguka.